Umukobwa nakunze nkikubona ufite ubwiza buhumuriza abagenzi, umutima wanjye umatiriza kugukunda, tekereza ko afite izahabu n'ifeza n'amafaranga yabuze kibara, ndeba mu maso gusa nkubarire amagana yose ntunze, bityo ndebe kutankunda kandi uw'abandi sininginga. Ha! Ndumiwe koko. Ifeza n'izahabu, amafaranga atagira kibara. Njye sinje kubarura imitungo ufite. Ndeba mu maso unyitegereze neza. Njye sindi ikirumbo ngo narumbiye iwacu, sindi indarira arahibonye ngo nkune ndonke. Iyo ndoro ndebana n'iyo ndeshyo, nta bitekerezo sinagukundira ko nkunda. Sinagukundira ibyo ufite kuko ibyo birashira bikayenga. Nakubonaga indeshyo nkayinganya ubwenge, gusa ndabona ntabwo ubanza nibeshye. Ngaho da, ibise kandi bibaye gutukana ko nagutumijeho ngo duhuze nkutembereza aho utazi kandi utigeze, ngo nkunezeze bikure ngo nkundire icyo ubanza utazi imbaraga z'amafaranga. We twubahane musore, ibi umbwira byose ni amareshya mugeni, ibi mudusezeranye birangira bibaye umugani, bigasoza dusa nk'abavuye mu nzozi, bikatwica inzozi zacu, ejo hazaza hacu tukahangiza, tugasigara turirira mu myotsi ngo dukurikiye ifeza n'izahabu n'amafaranga atagira ingano, kandi nibyo biduhombya bitagira ingano. Kandi ndango mpoza ayo marira, ese wibagiwe ko ugira amaganya? Humura tuza sinagutenguha, njye ntacyo ntafite naguha, aho ngeze ibibazo birahunga, wimunga rwose biramunga, ese kumungira umutima aho ntushaka kuneza ayo marira? Biturize yewe, iyo waca yose nitwahura, iyo watega yose niyamfata, ayo warasa yose aramusha, erega sindi wa mukobwa ushiturwa n'ibigezweho, nkishanisha n'ibigezweho, ngo nirwo rwego rugezweho, singiye kuba imbwa yiba, nari ingwa yera. Ibi rwose ndabona ari umwanda, ubundi ubu nakuyobeyeho ne, kunteye agahinda nzicuza, kandi nari umugabo uhamye, urumva ngo uranyumvira ubusa? Musore rwose kangukurira inzira ku murima, burya ngo uwanga amazimwe abantu ahabona, njye sinshobora gukundana nawe ngo nuko ufite ibya mirenge, witwaza ubwo bushongore n'igituza, rwose uyoboza inzira yakuzanye, njye sindi kumwe nawe.